muri iki gitondo umuturanyi yagiye mu rugo asanga agiye gutira isuka, asanga muri urwo rugo akubise urugi abona rwari rwegetse, asanga umurambo mu nzu w'umugore. Umwana nawe yaratwana n'imyaka itanu, ntabwo bahise bamubona, ariko baje gusanga naryamye ku buriri nawe bamwishe. Urumva ni imirambo ibiri yari muri iyo nzu, nawe babanaga. Nta mugabo yagiraga uwo mugore? Nta mugabo yari afite. Yabanaga n'ako kana ke bombi gusa? Yabanaga n'uwo mwana. Imirambo yo birumvikana byohereje ku bitaro kugira ngo bakore otobusi, ariko turi no mu nama y'abaturage turimo gushakisha amakuru kugira ngo hamenyekane umuntu wawe wenda waba afitanye ikibazo, cyangwa se niba abaturage hari abandi bantu babonye umuntu wenda acaracara aho ngaho kugira ngo tumenye amakuru twagira. Ariko kugeza isaha nta muntu uramenyekana. Bishwe mu buhe buryo? Bafite ibikomere, bakoresheje ibyuma. Byabaye sangahe ryari? Nta muntu uzi igihe byabereye kubera umurambo wagaragaye mu gitondo. Noneho niyo urebye usanga amaraso asa n'ayavuze, bigaragara ko bishobora kuba byabaye ku mugoroba. Nyakwigendera yitwa nde n'uwo mwana we? Umudamu yitwa Mukeshimana Florida. Umwana bene Honore nibyo bari bazi. Bari basanzwe babanye bate n'abaturanyi babo? Abaturage bavuga yuko nta kibazo cy'abaturanyi, uretse abantu bake bagaragazaga umuntu ngo bari bafitanye imanza bari barimo kuburana. Izo manza zishingiye kuki? Zishingiye ku mitungo. Nta muntu twakabonye wakabaye suspekti watabwa muri yombi, ariko turacyakomeje iperereza n'inzego z'umutekano zirimo zirabikora.